ubundi muntu aza akagira ikintu abwira abanyarwanda mfite byibi ukaza hano ukagira ikintu ubwira abanyarwanda mu magambo atanu cya mbere cya kabiri cya gatatu cya kane nicyo ufite ubwira abanyarwanda twagiye ibintu bitanu ukaza hano ukagira icyo ubwira abanyarwanda mu magambo atanu burikantu yo muri sentence eshanu ugira icyo ubwira abanyarwanda nje ninjya kugira ikintu mbwira abanyarwanda ndababwira mu bintu byerekeranye na domain ndimo ya entertainment iyo ni sentence ya mbere irarangiye umuntu wese uri mu ruganda rwa entertainment agomba kumenya ko inzira igera ku bwamamare idaca ku muntu ari we wese kuko games yabase cyangwa abanyine cya kabiri kararenze cya kabiri uzamenya sinica ruko wazigezemo bose n'abagambanyi bemera ruko wafashe icya gatatu nugira imana babaho ugita bakaguha amatwi bakaguha umwanya korera amafaranga kuko nutabona amafaranga bazagumya bakwita ikigoryi icyo ni icya kane icya gatanu mana reka kubaho mu buzima bwo kwifunga ibikurimo bivuge kuko ino game ya social media ni mondi siturukamo tuvuge ibizima tugeze mu miryango yacu bye gaswe iteka ryose burikantu nacyo ni igihanga urabona ukuntu cyiza kigahita gikoma vuba vuba kigahita kigenda igihanga nacyo nabi iyo nimero iri kiraho iyo nimero ikiraho ni umwana uteka amandazi ngo uteka capati ngo uteka ngo ifarini ngo uteka ngo keki ngo uteka gato yaje atubwira ko afite ibintu abwira abanyarwanda bitanu anya